buriya makacana n'abantu uza na ba senderi ni kijari imwe na ba ni za jari ba senderi umugore ntabwo ari mukuru ntabwo amurutaba nyine barajyana oya makoni koshwa nawe urakabije ntabwo nkabireze makoni koshwa ateretaga none se ntuza ari makacana nina ninde mukuru nande ni Charly na Nina ni nawo muri Charly na Nina nanda nina makacana nina ninde mukuru boze cyane tamo kanyaga aha kandi no Nina ni sheri wa ntuza wa makoni koshwa asize inzara no kurya nabi uzwiye nkuru nigeze kuyumva nkayihakana ariko kugera makoni koshwa aramutse amasaha bamushyize bamuhaye indyo yuzuye kongera akaba umuntu shade makoni koshwa none se wabonye imisanazi nawe atarapfuye kongera akazuka makoni koshwa yagize umuntu ugira gutya akamuzanzahura bakamukubita ikizanzahuro hari ukuntu akubita umuntu amatovu bakayamukubita umubiri ugakanguka amatovu se ko bakubita akomara amatovu ko yakubita umuntu byananiye kwaje bayakubita umuntu warwaye niyo bankubita imisumari ntibyakunda ngeze ko byanze rero ndiye mpwisa ngenda kuba uri ufite ikibazo wenda ibyo ntabwo tubitijeho ariko amatovu ko bakora koshwa yarakeneye amatovu byakeneye ibiryo ukumva rero tuvuyeyo iyi miziki n'akasamutwe ariko ibi bintu byabaye kuri uyu mujene kuri uyu mutaramu ndakubwiza ukuri urumva nubwo yabaye victime yabyo ariko nyine n'akasamutwe ayo si ibintu njyewe naho nsigaye mbona bitazanarangira uziko hava episode hazindi duhamye twumva tuvuga ntabwo bikurangira ntibizarangira ariko karigombe uraho Karigombe ni umwe mu basore b'ababogari uburanga bwe butagize ikintu bumarira ubundi abasore b'ababogari bazi kuririmba birabafasha bakagera aho bagera ariko wowe ntabwo ujya urenganya Bugogo aho baranyobeye so utangiye kuzana kare hangane ubundi rero akaba ari umusore w'ibogari wakabaye uri aho ngaho ugira gutyo kwa marketing ukajya no ku byapa bya Primus cyangwa ukajya mu byapa bya MTN niba umuzi ko udashobora gutwara mu Bugande kora jya kwamamaza buriya uzabeho urakasa mutwe ariko kankubaze ibyo ye YouTube channel wowe ushaka ngo mfite nko kubita inkuru ya nyayo hoya ndaguhigira esa ahubwo ndagwigaseje ikibazo ni sagara ubutiko kumenya y'ibi bintu mumaze murebe ikintu bakubitiye yago baramukubise mu Ruhengeri baramukubita buri umuntu wateye yago umwaku ibintu byose bikaba biri kubaho n'umuntu bita Rutaganda Joel umwe wari muri case y'abandi hako rero hazimo wa Joel Rutaganda niwe bayazana w'ibi bintu yakubise yago bari gupfa umukobwa umwe w'icyabamare nawe hano kuva icyo gihe bigenderako urumva weri usko Joel na yago bari inshuti kera yarigeze kubasanga nahantu Kicukiro na ndiba umuntu kabisa abashuti basangira pe rero gihe ukuntu abantu bajya bashwana bikakomera gutyo mba mfite n'ubwoba abantu benshi ari inshuti gutya ejo nkumva ngo kabaye Yesu Kristo oya urumva bapfuye igitsina bamujyana mu Ruhengeri baramukubita bamugira intere Umusaba ko baramukubisa kwagira ureka gato bamukubita ariko sikuzajya imenya amakuru byahereye mu Ruhengeri akiri umunyamakuru igihe yaba akiruzi baramukubise nakoze ntimuzi izo nkuru urumva haramunobye bamukubita ni birebire biva iyo ngiyo biza buhoro none dore asanze Joel Rutaganda Joel ariko aracyari mu buhungiro nawe urumva kese reka nzibabwiye nuko nyine hari ibivugwa n'ibitavugwa urumva uriya kese ya Joel niyo yagaruka mu Rwanda yakwidegembya buriya biriya bintu urumva hari ikintu kidashobora niba ari inkuru mutazigera mwumva iturika ngo ijye hanze nibiriye ukumva noneho yatinye ubwoba ikintu cya Miss Rwanda niyo amasaha umukobwa yaza akavuga ikipe yarandongoye muri Miss Rwanda byararangiye ibya Miss Rwanda n'akasamutwe
urumva ubashukesha Winifred thank you ibyo ndi kukubwira nuko ntabwo ndi kukubeshya kuko I'm telling you reka nkubwire baramutse kese ya Miss Rwanda njewe nivuganiye n'abakobwa hafi ya bose my friend kese ya Miss Rwanda baramutse bagiye kuyicukubura ngo bayivugeho sha yafungisha benshi cyakoze cyo bakubaka gereza zitari mageragere yo gufungira no kandi bakomeye ubwo twashaka generation izongera kuyobora ikindi gihugu mu bindi myaka I'm telling you bakubaka gereza bakayita Miss Rwanda hari ikintu urakoze cyane bakubaka gereza bakayita Miss Rwanda kuko urumva nkubwire hari umuntu kankubaza icecekere mwana wanje reka twigarukire ku ntuza muyango baratuje batimaje ariko ko mutanshimira agenda GODFATHER aho bakomeye umuryango nyarwanda murabona ukuntu thank you bubu murabona ukuntu banubatse umuryango murabona ukuntu muyango ntatuje ntatimaje ejo bundi ntabwo ari avuze ngo ibintu ngo byanuza ngo bivuyemo ngo bakagirira uradusezererega wumva ukomeje narabasezeye wakongera kubimbonamo ubu niyo nafatirimo nta kintu nabivugaho bya advocacy ngo barabirenze burase bya bya muyango byo byari iki si burase na advocacy no gutanga platform muyango araza yarayinsabye ndayimwe maravuga ati GODFATHER ubwo nawe rero ufatanyije n'abari kunsebya ntabwo uriya muntu agaye honestly speaking muyango nagateye kuriye muyango ateye nabi ntabwo ateye nkora mu karakaro gateye pe no kuretse ngiye nyine nabibona bwa mbere uriya nagaye muyango pe wenda barasa ariko sibe cya kibuno ntago ari iki ugeze ahantu honyine nabibonye nyine kibuno gusa warebye ikibuno uravuga ati reka aya sedo thank you muyango aravuze turamuka bateye neza kundusha karakara narakabonye ndagafite rero buriya nta kintu kidakiza ibaze nka buriya muyango ashobora kuvuga ati mana yumi kibuno kama gutera neza atazi ko hari kesi kuba adateye neza bizamurokora uravuze ngo iriya kesi muyango yayikishijwe no kuba adateye neza oya ateye ntabwo ateye nabi ariko kuba adafite ikibuno kinini ni uko imana byamura kuko nanjye nkibibona rese mbona katariwe urabeshya iriya nyashi ntabwo ari ya muyango gusa yaba yarabaye iki ku buryo gabanyuka kuri kandi noneho yarabyibushye buri gihe aza muri Miss Rwanda ukuntu yanganaga oya nakarakanda hari ukuntu nuza kuramuka video kanyuma aho ramutipa agira gutya akinjirayo cyane ndavuga kwinjira mu nzu yarinjiye akana karasa mu buntu twinye tumeze nk'utwifu iyo video nta mfite imana imbabarire GODFATHER ntunayimpe pe ubyiborere nayo duhaye nabonye ya video oya nagaritse kureba video ku bwa kanito arebye video atatubwire ntabyo nzi GODFATHER uzi kubura yibwira bakamuhereza icyo ntakora ni ukuzohereza ariko kuzakira bazimpaye ndazireba none turayibwira nka kuyireba ntabwo nakwanga kuyireba bayimpaye ariko icyo ntakora ni ukuba umufatanya cyangwa unyohereze GODFATHER zimeze ukuntu bajya bihangana umuntu nanoheza video yohereze video HD basi cyangwa yohereze iri mu 180 kohereza video niba yohereje sawa icyo ni kimwe ariko yohereza igaragara n'umuntu yirebere neza uri umunyamabi ifite quality ndaki uburetse gato sorry warasaze dore abantu biyongereye komeza uvuga amazi hari urya kwa nyina ni wundi ninde wawe aho dushukesha umuheta abantu bayibuze umukobwa wawe ntabwo ari Kate Sasha niba ari Sasha uretse ni bwa Sasha Kate aha Kasha sorry Kate bashabe wagiye nuko mukunda sinzi urya muzanyemo Sasha Kate wende byo ntare akukishe shantari uziko ya video yananiye kuyireba ariko kabana nice to meet you kabana ntabwo byo kureba yagihadire uziko ibyo bintu nashobora kubyibagirwa twajya dukora nkajya ndeba nkajya mbona zoko mwese ngiye ko babinyohereza ntazi ngo banyohereje ibyandi nkapfa gufungura ubwo namenya inshuti cyangwa inshuti yanjye gute mu ntemo
None se umuntu aguhata kubwira ati ngiye kuguha ibintu bya runaka. Byaro nakijye gukoma je mfite abana njya kubona nkabona bantayemo nanjye baje banyitera kabano ugira gutya ati GODFATHER wabimenye ntibikise atakira aba bantu bantambuke bansimbuke iyo banyoherereje no kurya bikananira ni ya kandida sinshaka no kwivuga oyande kandida libre ariko yamwizuguri ese buriya nibyo koko Jesus yapfuye GODFATHER umva ko nigenge ndayisibye ntarayireba kandi darakatsindwa n'Imana. Oya iyo gitangira kabano iyo gitangira ubona ari edit ariko ari ahantu iyo biri ku ashinyiriza n'abarakagenza kumwe muherekeze bayi sheri urakoze. Hello. ubwo yakoresheje kapote kutangiye kumuherekezesha gutyo mbega umugabo iyo gikeri wikingiye ariko ndetse cyari kitonatunye nubuke amokaramu ubu bwarahanyisha ndavuga ati tugeze habi kabisa gatubaye tugeze habi mufe akambabaza no kuri muvugisha ukuri ariko se ndashaka kubaza izo ntoki zanyu zifunze amapingu mwakanze kuri ifoto ya GODFATHER kanze kiraho Shadibu mukande mwisura ndabizi mukunda abakobwa ngaho nimukore ku maguru ye ni keri mama Yes we. uwo mugabo uri gusezera n'umushiha yakunyuze Ni umushyitsi. yesi wabonye video ya kandida video y'umukandida barayibonye Umukandida we. yesi hariya yabaye wa gatatu cyangwa wa kabiri ndakwiyamye ntabwo nta munyamategeko mfite sinjya nivanga mu bya politike reka yabaye wa kabiri wabumvishe nta kintu ndi buvuge mfite uburenganzira bwo kuguma ncecetse ako disi yari tunatunye umva mubwiza ukuri umugira n'imbaraga zireba ntabwo nigeze nyira byarananiye narayirebye irarangira ibintu bya perezida niba hari ikintu kigoye iriya video biragoye uzi ko ifite iminota 4 n'amasegonda 10 urabizi yose kabisa ubwo bampaye kagufi rero jewe ntabwo nayirebye ngo nirangize akantu bampaye gafite ngira ngo amasegonda bari 22 hari indi noneho kirarangiza noneho ukuntu kiradusanya ubute barakoze kutama ikintu kirimo ibintu byinshi noneho no kuyihutisha rye byanga ikizi ukuntu iteye umva iteye nabi niba ariko ariko uzatuyobora ariko uzatugeza yakererewe pe ariko rero ariko afite igitwe ameze nkorere mu burenganzira bwanjye bwo kuguma ncecetse oya arakuze ni mukuru ni munini urumva yarateruye ariko hari umuntu wambwiye ngo ririya ni ibanga rya zoom ngo ntabirenze uko ki ngo yarazuminze ngo nawe ubikoze ngo niko byagenda akasukuraze ko ceceka mwana ntabwo ariko byagenda ndakurahiye cya kintu cya datoye katubyihorera abantu bapurayinze ni benshi kuko arakuze ushobora gusanga ariko n'Imana yamwiremeye buriya Imana itanga gift nyinshi mu buzima narebye video Imana yaramuhaye yamuhaye gusesengura politiki imuhereza n'ubugabo n'umugabo sape nta kintu ushaka kuvuga ariko muraho yesu reka nsubira video nkibyibuka muranyibukije sibe koko niko Cedric ko nta kintu uvuga Cedric yumiwe ceceka n'abandi somye niyo ngaho
Kigali turaganaye nimubwire Asi biboro abatipe ntago baba bashaka guharabika umuntu juste kugira ngo umenyekane. twumvikane iyi ni inkuru ibaye reka nze nzane selfa hano Yesu muzima. ese igihe gishobora simbona ari ni igihe ni nyarwanda ya cyenda dushaka kwandika inkuru yo kubeshya sibwo abantu bakurikirwa none bangana kurusha kwandika inkuru yo kubeshya. uyu muginga yakuyeho telefone ye selfa yakuyeho telefone Ntabwo ari uyu ndavuga uyu nguyu wakize kuri snap nyine uyu nguyu uri gushinja selfa ko ari ushaka kuba ashaka kumuharabika ntabwo mvuga igitangazamakuru. ntabwo ari ubwa mbere selfa ibi bintu bibaye nifa hari amashusho yari hanze nawe ubu tugiye kongera duhure n'umwaka amashusho ya selfa ibintu bituma imvura itagwa i Kigali kabisa. ntabwo ari ubwa mbere kese y'uyu mutipe ntabwo ari ubwa mbere abantu uyu mujene ntumuzi wumva afite agiye kabone yamutinze ntabwo nzi igihe ndi gusoma uzi igihe naburaniye ngo bigarure nisomere yewe ninde wamyutinze koko ni wowe mutinze reka ni cya kintu twavugaga gifite urutwe rwa silver hari kese dore urabona wa muntu kabano wakubwiye ngo wagwaye amezi 6 yararumuriye bari inshuti noneho uriya abeshyuye umwana uyu mwana akajya amwoherereza iki oya baramubeshyera uyu mwana akora muri uravuga uwuhe Kimihurura uravuga uwuhe selfa ndamuzi uyu nguyu ni umuhanga yagiye kuririmba muri South Africa ni inshuti yanjye none akora ndabizi hano akora nyine nanjye turi inshuti biraho ariko ntabwo akora ndahazi rero uyu mujene none se uyu mutipe we uyu ahubwo babikoze kugira ngo indirimbo ye tuyirebe afite n'indirimbo nshyashya yasohoye yayisohora ibingibi ndi kubaza mbi ikintu mbabaza selfa uyu muhungu we wundi uyu nguyu ufite ibisuku we ni umusinganyi bibiri official nka se muhungu nta makuru mbafiteho njyewe abandi ntibavuge. wabeshya undi urukundo ninde se kubera ari bigeze selfa niwe wambuye niwe washutse uyu mutipe ngo baryamanaga ngo niba yaramwibye amafaranga selfa ntabwo yabikora ariko se Juliette baragutamo ntunabashimire thank you sweetheart ariko uzagize ngo ngende umuvuka kuri TikTok wa muntu we ndi kubona ibintu byuzuye nawe ngo 500 na bingahe I don't know aho ngaho nta mafaranga baguhaye abandi umeze neza mu bude murakoze abasheri murakoze GODFATHER how are you for example I'm okay good how are you doing bariho muhera muduha amavideo y'ibivurivundi GODFATHER nk'uburi guseka nzitiyo for example ishyizeho no for example yeah for example nyine how are you for example ugereranyije umeze ute sha Serafe baramubeshyera muzi ukuntu ntabwo ari Serafe ariko se kuri kugize itwa selfa none se abahungu bakoze kimumbi unari beza umwe yari amafaranga y'undi amwizaza kumuhinnyo none ngo byaranga uko ariko GODFATHER avuga ikindi kintu mu cyongereza urimo kumva none si byose
Okay, gorora imvugo. Tuguhaye andi mahirwe yo kugorora imvugo mu buzima bwawe. none se kankubaze ntabwo noneho hari ikintu kigiye kinsiza ngo abaryamana bahuje ibitsina bahuza ibitsina gute dike wayihuza n'undi dike none se nta kindi kintu bahuza Godfather nk'ubu koko wajyumba shambega abasore beza we naha naburiye umukunzi iyi sefa nsimpari se kimara we inze suhari shambo Godfather wawe wajyundeka kuntera isereri wowe ubakubwira ikintu kimwe tugaruke kuri ibi bintu sefa na Marikiya ntabwo ari kunsubiza ntabwo ari ubwa mbere kese ya sefa n'abaryamana bahuje ibitsina umutipe wo mu Buhinde amafoto ya sefa arahari amavideo ya sefa arahari ari koherereza mugenzi we amabuno n'iki ahubwo my question is icyo ndi kwibaza nibyo uyu muhungu uyu akagabo ndi kureba ko asa na semuhungu uyu wasutse imisatsi n'umutinganya kumura ari keza sahu kandi gango ni keza naho ni mwiza pe naho ba uyu wese ni umukobwa nyine ni gahunda ariko the smile pegize ko nuko niba niguze neza sha Juliet mutamba wenda umva ntarira kanyoni keja mana yanjye noneho kunuka kadika ubona kabana na romantique ukuntu yifasha romantique komana why abasore beza rero bose namutanabizi urumva mbona twose ari twiza abasore selfa ni bugari byatari bwa ntabwo selfa ngiye selfa ndamuzi bro Amenge selfa turaziranye cyane ariko cyaramutumira gatwara umuntu wo kugiye we bapfiki na selfa ku buryo yamu nta kintu bapfanye iyi ni inkuru ngiye we selfa zintambara na murwaniye ariko intambara narwaniye selfa ndango ndiva ngo ari kumuharabika nese uva ikibazo mfite Godfather ibyo kuba muharabika wenda icyo ni kimwe ariko umuntu wafashe no foto ari imbere y'aka kabaraza kameze gutya kazanye n'urunoza n'urubobi ubu nta ndi foto nziza ariko nashyiraho kwera uravuga selfa afite amafoto menshi batagiye n'ahantu akora ko akorera ahantu heza reba iyo foto hazamutse n'urubobi wamubonye selfa mana selfa ni mwiza mwabara mwe tujye twemera umutipe ni mwiza cyane ariko meka mbabwiye n'undi abatipe beza nibo bari kwangirika ntabwo ibyo twabigaruka uzarebe barutumye nkanjye urumva babituragowe uzarebe bitwe bazima ariko si uko mvuze ariko gusa nyine beza nibo bari akantu ka umenye ko karimo karakora ku bantu muri iyi minsi ranabitonde oya ariko ni akonje officially Juliet ni akonje dore wa mukobwa uyu ni wa wundi bavuga ibyo niwe bakuye ibyinyo yego ko afite amataye uyu niwe uri gutabaza niwe uri kureba ko ari uzi kandi amanyi wa mugana Godfather afite nyashi abantu benshi arusha nyashi n'icyo gihugu yanshyiramo muza example ariko disira bikomeye ukuntu yamaniye utu baby hair tureture tubiri ngo yewe sisa tu baby hair bose sinye bakati ariko shamure kuna bongo beza aribo barimo kwangirika urebye nkanjye ahangaha reka da kandi unabona isoko n'ururuhara birababaje ukabona cyago gifata kije gutereta n'urutwe reka tubabwire saga yabaye ya mbere uyu mwana nararyamye arambwira ati Godfather nukuri kwimana ibintu ni ishyano ryangwiriri nararwanye nkundura bro selfa ndamurwanira urimo kumva narwana hari amavideo n'amafoto yoherereza agasheri y'umuhungu abantu baranga nukuri kwimana ntabwo selfa n'umuntu wanjye none dore bijije ku nshuro ya kabiri nkubwire ibyo bintu yohereza umuhungu ashobora kugereza umuhungu we akamurya inoti bategeranye kandi anabikora kabano naruka n'umutima nkawuruka waruka se cyane uretse gato ntabwo waruka ushonje wikabya nta kintu noneho ntabwo ushonje nta cyazi umuhungu nkamubwira ngo tetelosi irakatu aho gupfa none wapfa ejo aho kugira ngo ubikore n'umuntu wamuha amafoto akaguha amafaranga barakubeshye wowe nyine kubera ko ufite ubuzima iyo kombinasiyo yabaturutse he
reka nkubwire Godfather wa mugane baravuga ngo ahaguye umugabo ngo urenzaho twatsi. Ndakubwiye tuye twumvikana ikintu kimwe sibyo? Ese bino turabyita abagabora cyangwa ibingibi ariko se hari ibintu muri kuvuga abantu turemba barawizita nawe. Igice nashatse kuvuga umuntu atari muri situation urumva iyo utari muri situation nyine ntago you can't feel that pain. Yego ntabwo wayifite ariko ibaza umwana w'ikigali ariko iyo uri muri pere cyangwa wayiciyemo nibwo ubyumva neza cyane. Rero hari igihe nyine twebwe tujyaginga bitewe na situation turimo cyangwa tuzimo ariko uzi nk'umwana w'ikigali afite wenda tuvuge na 27 ans yikodesha wenda tuvuge 100 akamara nk'amezi 6 atarishyura ubu umuntu ashobora gukora ikintu agitekereje akavuga ati ntabwo ari umuntu ndaguhakaniye. None se icyo ni kimwe kabano sibyo? Hanyuma kuba byarabaye rimwe bikongera bikagaruka noneho bikagaruka atari ukuryamana gusa ahubwo noneho yaranamutuburiye. Ibi ngibi twumvikane aba batime bo b'i Kigali nanze kubyemera kubera ko selfa muzi biragoye. Selfa ndakubwiye kese ya mbere narwanye inkundura ndamurwanira. Reka mbabwire selfa akora ahantu heza akorera iduka ryitwa Asanti nimwe muri brand ikora imyenda izuka ari bakora amakoti ari Saint-Germain yambara. None se Franco kandida we yarakennye ntiwumva se ngo si made in Rwanda kandida se uretse gato aho mutagiye kuduha amakuru kabano uruba dakora kwa motion oya Asanti urabona ahantu Kariminya akora we komeye cyane utanivanga muri politiki. Asanti reba Kariminya so Kariminya akora Franco Kariminya ni mwiza rakatonko cyo asha Godfather we nakuri kanshaka batankubita oya mbwira ma nangiye kuvuga ngo indi mwiza ariko Kariminya kutubeshya ngo amashaba babeshya abantu shaka Kariminya nagakunda mukunda ukwari akorana Imana gukiza umudayimoni w'ishyari n'ukuri muri iri joro. Ayiwe je nagarisha risheri banje nyine uyaturiye reka kubwira nyine ngiye mba honest biri too much nyine Imana babarire ariko manze kureba nana uratuma ajya kuguhiga kuko ikigome yakukumenya ndamutse nsanze Kariminya ari mu bakobwa u Rwanda rufite nguwo waraba muri Canada kwa Godfather. Nikona nawe kuvuga ngo ishaka n'umutekamutwe aba diaspora mwarasaze ubundi amafaranga muyakura. uyu misasa muri Canada ndapfuye yipimane mu ndinde ninde wa muri Canada adresse yawe shaka se noneho turamenya ari uyu wowe dusatse uri guseka w'imisatsi kano kari cute wakoze n'ibyo simbaze ngo aba muri Canada wa mwasi ko nduraba yanditse uyu nguyu mishinga reka ndebe wa mbere ngo aba Canada aha ni mu Rwanda uyu se buriya ariko ndabona sa na Josiane uyu ni umukobwa kabisa yaka ntago ari umutekamitwe ndamuzi hano Canada. None se bamwe kuvuga ngo shaka ngo ni umutekamutwe abandi bo ntago ari umutekamutwe. Mumba bari mu nimero ya shaka hagira umuntu yandikira nimero ya shaka ndamuhamagara mbwira uko bamwije amafaranga. Baza Michel Sari uri kukubwira ko amuzi. Michel wanyandikira Michel sorry muzane sinjye ukunda urugomo nta nimero ya shaka muhamagara ubundi wigiye he primary Godfather yaragira yarashozaga nk'intambara wigiye cyane uremeye ukubise niwe washoraga abana ashara ukuntu bashekaga shajuriye uremeye aramukubise ngo cira hano mwishyure imeze inka zanjye nyishyura inka zanjye ngo waba uri imbwa pe uwo ni Godfather nuko yari ameze tipe mumbe uyu nguyu ndahita murangira dumba babumenyana ntako mugaseka dumba mwajya guha Snapchat ntabwo nyikoze iki ngiye sinkore Snapchat narayifunguye urumva ndayigira ese ubundi Snapchat ikora gute iba bigenza bati Snapchat yapa nayo icyo fa nayo kugira ngo ikore ngo nukumanza kuyereka nuvuga ngo iyo ufunguye bwa mbere wallpaper ya mbere ngo mu isura yawe kandi ubwanjye ntisura yanjye iyo nyirebye mvimyona ntabwo ngiye kintu nayangiye aho ni TikTok aho ari message mu TikTok niyo umuntu yohereza message ufite limit ya message
urabeshya oya hehe hano kuri nuza kuri comment cyangwa muri inbox oya umuntu wabona nimero ya Shyaka yibe muhamagare bari kukubwira ngo amazina ye kuri Snapchat irahamagara se yatubaye Snapchat irahamagara video rwose Snapchat rero Godfather nkaho ndaya wundi wari ukwiye gukoresha Snapchat ndayikoresha ariko kugiramo utuntu twinshi. Cedric, thank you. Snapchat s'abakobwa bose n'abantu babonye ndayigira Snapchat ndayigira naranyadinga ariko ntabwo ngiye bagira ama private barati mureke mbabaze yego nk'iyi nkuru igihe ngo ari active nuza mubwire mwandikire uyu witwa Michelle bamubwiye akaza hano akaduha exclusivity wamuhaye link akaza hano imuhereke sha Michelle nandi kubabaza nk'iyi nkuru igihe yanditse ninde uba yatanze aya makuru ni Serafe cyane uyu nguyu witwa Fabrice niwe watanze ukuntu byagenze uyu nguyu no mutipe yapostinze kuri Snapchat ari kuvuga ubugome yakorewe n'uno mutipe nabimpaye ibyo bintu bacati bashizeho ariko se ntibiri ariko rero am confused wakorewe ubugome n'uwuhe n'uyu munyakana n'uyu mutipe utari safe wanasanga bari gutwika niwe bakoreye ubugome bafite ntabwo ari ugutwika ndi kukubwira selfa niba ari ikintu cya mbere yiri ntabwo ari ugutwika ndi kukubwira selfa niba ari ikintu cya mbere yiri Keri mama niba ari Keri mama afite mayiko kari mama sha ariko birababaje ngiye kubona umuntu nzi rwose ariko kabano turiko turabireba uzi ko abanyamakuru ubu basigaye bakorera mu ma social media kurondera amakuru batakijya kuri tele ngo bagiye kurondera amakuru ntabwo turi kuvugana ejo bizabiri kuri YouTube buri munsi bamara link bashyizeho ifoto yanjye ni mugaragara ngiye ntawe uzigera ushyiraho ifoto nzashyiraho ntafite sha wowe nyine warakize urumva ikibazo kirimo nta balance no nkuru ifite urumva babonye umuntu wapostinze kuri Snapchat none kubera iki habe no kubaza nyir'ubwite habe no kubaza uyu warenganye habe no kubaza server mbese ibyo yanditse nibyo bahise baza n'ubunyamwuga buke umuntu azopostinga akantu bace bafata bagiye ngo ntabwo ari ibyo ntimurenganye abanyamakuru mugiye ntimugire Cedric ngiye wende kukubwira ubu n'ubwa kabiri none se abatanze amakuru nyine cyangwa n'ukuntu n'abayipostinga abangiza bakajya kuri amakuru reka nshaka hari no kumubaza ubundi urabaza iki rero barakora n'abanyarwanda biragoye mujye kamabwira ikintu kimwe sibyo uyu nguyu ni umuhanzi ni icyamamare sibyo niyo yasura bakamenye ko yasuze iyo ni inkuru urumva mujye mutandukanye yasuze reka tuvugishe umuseka yasuze icyamamare uretse gato azironga gutya yitwa ngo ni public figure sibyo iyo bibaye ngombwa ko hagira ikimuvugwaho urimo kunyumva azironga biri kumuvugwaho abantu bagomba ku acceptinga kuba muri public cyangwa kumenya kumanaginga izo panani izo profile baba bafite iyi ni inkuru yatanze content kandi n'umuhanzi so iyo byanditswe kuriya urumva ni inkuru yabonetse ibyo ntabwo byanze iyi nkuru nge nta kintu ntwaye icyo nangana uko nta balance irimo kuki nta short interview basi y'uno muntu balance iraza kuza nyir'ubwite namara naza n'urundi ruhande rwe niko biba bimeze ariko self agenda ujye gutegereza yahise avanaho WhatsApp ye kuki se ayikuyeho ni uburenganzira bwe ariko telefone ayiguze murya neza ngo muke niba nta kintu ashaka kubivugaho turabigenza gute ari gushaka ari guhunga nyine kugira ngo mudakomeza kumutesha umutwe nyine mumashaka kumubaza ibibazo byinshi cyane agomba kwanza gutekereza ibyo ari buze kuvuga nta nduru ivugira ubusa babarira iziki yarigeze uvugira ubusa zivugira ubusa mbabarira cyane azisigaye bayimba niba gutangaza bana mwishyuye nta nubwo zivugira ubusa ariko rero hari umuntu uri kwandika hano ngo no the guy is heartbroken yaragiye kwiyahura kugeza yagiye no kwa muganga
So Michelle afite amakuru ahagije yanamuhesha. Wari ugiye kwiyahura. Michelle ari he? Michelle wazamutse? Michelle sawa kabisa yatubwire. Michelle saba Mike. Ninde ngo yitwa Michelle nde? Michelle Sara. Michelle zamuka sheri ni umuhungu. Thank you Angel. Ndahingiza ngo ni umugabo sheri. Yego ako nawe bashira ako shaka GODFATHER nawe rero. Mo bebe ikisi ko wowe. Michelle yaje. Iki wajume sakamo. Neza ako shagira kumfuhira. Michelle biti? Ntagufuhira. Nziza mumeze gute? Meze neza. Ndabyutse, I'm sorry. Uri gati? Kwenda bari keza. Uherereye sheri? Thank you uncle. Ba muri Canada Edmonton. Urutugenda kandi hirya. Niho Muri abaturanyi. Umuturanyi. Thank you uncle. Yo, I'm 25, old like that. 35? 25, married, one kid. Ntaki umugabo wawe nahanga cyangwa aracyari mu Rwanda? No tubana hano. Wewe ya. Do amakuru ndo. Ntabwo afite umugabo arakureba. Nukuri. Warigende. Nyina arampamije. I got married when I was 25. Oh, no, 21. Uravuze? I got married when I was 21. No, you're right. Proud wivuga. Ufite ubura. Wanze umusore nka GODFATHER. Let's go twagiye ngaho tubwire. So like sorry. Blaze turaziranye actually mu Rwanda imiryango yacu ari turanye ngeze ahangaha ndamubona ariko ntabwo tuvugana ndamwadinga kuri Snapchat so he's bisexual. Ejo bundi yatangiye posting inkuru nyine yarandikaga akayipostinga. Okay, mu busanzwe araterwa akanatera cyangwa ni one way? He's bisexual. Baramutera nawe akatera. Yego. No bisexual barya abakobwa n'abahungu. Ejo bundi nari ndi gukurikira story gutya numvaga ari nk'inkuru isabaho ngo narapostinze ngo yapostinze imbere agasnap nyine k'umutipa wari utwaye imodoka nabo bari mu modoka yabo. Ariko uyu Blaze he's so open naramuka yo afunguye iriya link namuhaye I'm pretty sure ari buhitaza kuko yarababaye pe uko nabikora. Atuye he? Atuye muri Canada he? Atuye hano muri Edmonton turaturanye. Waba bari ukampa nimero ye? Ntabwo nshaka kuzakana nizo mfite hatagira umuntu wanande kuzaka. Komeza. Hanyuma atangira postinga nyine ako video bari kwiruka kuri iyo modoka bari kwirukankana ahita yandikaho ngo this is the time I met ngo Serge Alpha nari cyusa what cyusa sefa yani ko yanditseho ngo nyine ngo the guy seems so cute rere ngo nyine ngo bari barasa nk'abari kuresinga nyine mu muhanda. Noneho ngageze aho bari bagiye ngarababaza ngo do you guys know ngo that guy ngo yerere nyine ibintu nk'ibyo ngibyo baramuga ngo turamuzi yitwa Serge. Not Serge. Anyways ni Serge. Ariko yitwa Serge GODFATHER kureba neza. Serge ashobora kuba ry'ubuhanzi. No yitwa ngo Serge Alpha cyose ariko uriya mutipe yanditseho niyo mpamvu ndi kuvuga Serge. Ayo ni amazina yo ku ndangamuntu. Hanyuma ni cyusa. Okay, ndabona ari Alpha yego komeza cyusa Alpha. Njye nibutisha inkuru sinzi no kuvuga inkuru ubwo ndasimbuka byinshi naza arababwira byinshi cyane kuri tujye navuze. Urishobora ko ari buze? Nakubwiye Baramuharaje aho. Gusa ntabwo babidukora muri live pe. Zifata nkundi nkuru. Umuntu umubwira ngo buretse gato. Bagiye kuvuga Yambye kari mu kazi we ariko igitsina ukanyima amafaranga ukampa inkuru. na boss mishamwe ko na boss akuri hejuru iraryoha tutitaye ngo ni yihe yaba ari imvi akuri hejuru sibyo Michel ngo boss akuri hejuru ese Franco muza Ubu ni habuze nk'umuntu mubonye agatamama. I know Ariko siko mutari gukanda ariko shabasha mwakanda Franco niwe bamubujije ase mwatapinga koko goruzo ko nziko muri abatindi goruzo Franco niwe bamubujije kenda twamamagaye tiye kumukoresha interview. Okay, ni mutinge namubujije sha tugende gake twagarutse ni Sara wagarutse. actually niba Blaze ari nahanga ndi kuvuga inkuru kuko nabonye yaramubabaje. Okay, nta kibazo. Blaze, can you come up my brother? Ngwino hano. Yambonye Ngwino tuguhoze.
yahinnye Serge na Alpha yita Alpha arabihuza. Mureze ninde shaka nguna leta ngo hapasi hano mfite nk'abahungu bati ari kuriheraho Godfather andi ayitivuni ninjye wa muryani yandya araguheraho niyo nda yawe yaguye araguheraho niba ari ibyo ngibyo ariko yarya habara kaburimba shaba nagutera umwako dora agatafari kanjye mbega umwaka yes we ngo ntabwo bakunda ibigabo binini bifite indagura ibitsina nkanjye ngo bashaka kutana kuri finyore singiye ufite ibondo rya gasuko ikindi babishakira bato ndisazi ubu njye navuye mu murongo okay yagarutse Sara akangura shawdeti hanyuma nyine kandi iyi nkuru uretse gatwaza mutapinga tugere ku 10,000 keneye ko diary linking izamuka mukandeho Sara kadukanda abantu bagera kandi benshi people please tap your screen twumviye mu following Sara ufite amakuru mu following follow me back sheri yeah thank you I will what a second baguma kigufollowinga mutapinga nabanza ceceke tubanze dutapinge mumuhe gift ariko reba tapu ariko please tap let's make a turahiruka tuye kuvuga nimudatape utugere ku 10,000 nimutamuha gift ubwo ngubwo mpimbiye tujya turaganira ku turaganira ku musaruro mwumvise turaganira ku musaruro w'akadamiya cyaga tuvuge kuri sako turavuga ku musaruro mbumbe wa makadamiya mu karere ka Gicumbi cyangwa tujye tubaza amakaragiro ari mu gihugu hose uzi ko ntapinze 700 Jesus mutaragira ku bintu ukabano Rese mana murebe ukuntu abantu bakunda ndamumanura agenda ahubwo nimudatape ngo tugere kuri fe ako gutapinga nyaho tap ako Godfather nawe turi gutapinga tubanze tugere ku 10,000 tubirenze nizo gore muzirebeho ntabwo Michel ndi bwemere don't say anything until we are over 10k ibi no gutapinga gusa cyangwa gukora onere for inkuru ariko bana nyagasani ntabwo ari batarabanza utapige harabura igihumbi reka dutapinga tap the screen mana we fanyero z'icyenda magana reka nirukanga ese wenda abantu banijana bakagombye kuba turi mu 1,000 bya tap urakoze cyane tugeze aba cumi se natageze NK na hatimi go twagiye tubona muri hatimi uretse hata Michel ntagire ukwiruka ariko mana we Godfather nayikozeho nyizamuka bebe urabwiye Michel ubu muting kwanza uri umwami kazi hano urumva iryoshye kurusha imineke urako thank you mu muting iryoshye kurusha makadami Godfather nanjye mfite inkuru niba ari ibyo nagutangiranye ho gatsindwa none uhise udutesha agaciro tugize zeho yego shagiriye sha ujye nyumvira karabasho oya ariko byagomba gufatirana ubundi inkuru nk'ingiyi yije ubundi urabona ko bayijana 3 akagoro mwakavanyeho akagoro karacyahari nuvuga ngo hano muri abatindi n'intoki abatindi twikundira inkuru Godfather ahubwo niba ko nagomba kutwakira hano ukatwakira ukaduha icyayi n'irindazi twari mu rugo rwawe mubaye wazarendo se ko rero bavuye ku Rwanda mu tureba kuza rero baza bakabahereza icyayi bahita babahantu bita n'irindazi none rero mubaye wazarendo twakira Godfather hoshi igenda oya mire kandi murakomeza mu muzengereza umugabo muhamagara ataduhaye inkuru nagiwe mu rugo komanga turaturanye imugire ikibazo tugende harabura 8,000 7,000 ariko mana akogotfa murakana ni mukanda 10 kesi zuzuye zarayi ariko dutwazi zuzuye nukuri zuzuye ariko tugaraguza gati umva Julian urabizi ndi umufana ntabwo nabagaraguza gati dore na gufollowiza dore maze kuguhereza ntuza nk'ibihumbi nka 5 mu byanyu
kabano ntabwo bari gukanda ni mukande yewe shandi gukanda njyewe pe Asima njye agatoki karemaye njye karamaye njyewe uvuga n'ubundi kariho n'ubundi koresha amano maze y'ibirenge ahubwo you guys niba uteye nka mutesi jori hejuru ubwo nyine bituma icyo ukoresha ntabwo ushobotse muri life kabisa GODFATHER njye mwiyama unsimbuke Gusa uraseka iki? 14K. That's beautiful. Tap the screen. 15K tayari. Ibi ngibi byo kujya ko nta soni. Mutamba n'abantu bari gutapinga. Ariko hano hari abantu baze gutapinga kandi ubu bari bwumve inkuru. Mu bantu nzi ko Yesu bakunda inkuru na kabana arimo. Kugeza muri 10 na bingahe ukundi mwana mu GODFATHER kundi inkuru n'agakomeza inkuru kabakomeza mwana wa GODFATHER kundi inkuru niba hari umuntu kundi inkuru ni kabana uzi ko reka mveho kugira ngo umenye ko izi nkuru ntazishaka uraburi mu bishanga kabana wowe watapinga ugashiraho n'amata nkakora iki uraburi mu bishanga umva ndagiye uretse kurenganya abantu nta bashyitsi bakibaho utabajyana utiyumviye inkuru wabigenza ko nta bashyitsi uri buze depresi iri hano muri Amerika ntagiye numva izi nkuru urumva icyumweru gisigaye nakirangiza nkataha ariko ntitwe kabano kereka rundi muntu ari kabano Yesu Kristo ariko rana ndakumena ngejeje kuri 18 ngatanegere ntari nushaka mutapige dore mukore kuri hatimi GODFATHER nawe dutware hamwe ntabwo turi GODFATHER nawe nibagiwe ko na sefu ndacyari gutapinga reka nze urabona ko watangiye gukora urabona ko watangiye gukora 19,000 let's go people n'icyenda voilà ejo turi kuri live urabona batangiye gukora ku gatima get ready rero 2020 ugiye kugera ejo bundi turi kuri live y'umuntu dutegereje inkuru umuriro utubura mu Rwanda bano barakuzi ku nkuru vraiment hamaham ariko fefe ndakumenya kabano ku nkuru yaba we yakambara n'ubusa 20 byageze please gabanya umunwa mutapinga mana GODFATHER bivuye ko ngiye no birarangiye ako GODFATHER nawe washe GODFATHER ibi ni hohotera so violence mu mutinge violence batangiriye inkuru abantu ari 100 violence GODFATHER ntago naceceka uzi ko bavuze ngo nakohereza n'ubusa bwanya ngo mbone inkuru Tina nta kuntu utahindura amazina ngo uve kuri Tina uze urirana soni ngo mareke muting basi nakundi ntabwo muting muvugira hejuru ndafasha Saha kubaha inkuru Saha let's go hane ndavuga nsobanura Saha waje abandi bari Canada uri muri Amerika mu muting twagiye nigera hiryo cyane mu muting mwongere mutapinge ndabazi Nshaka kubaza Sara mbere yuko atangira. Ndatuma inkuru ipfa. Sitobure ibibazo byagipfa muri iki mubaze. Ibibazo biraza nyuma. Keri muting Reka mubaze inkuru agiye kubabwira arayizi neza cyane uko yayisomye kuri Snapchat. Uramutinga mayike yawe cyangwa umubwire. Hano ujye kubabwira. Dukurikije ngo biravugwa ko. Keri mutinga mayike yawe ongera kuyitingura turabipfa. Nanjye nabonye kuri status ya Blaze twibwirira rata kandi nakura naturanye kandi mwari muturanye no mu Rwanda akariza nawe uguraje wumva gute ko umuntu yirya ko umuntu yirya bamureba kwagiye shushu ubwo ngo ahantu bari bagiye I guess ko n'uwo mutipe nawe yahaje Selfa Selfa niba ari iryo joro yagiye baririza no mu Rwanda uyu mutipe yaruka mu Rwanda ejo bundi uvuze ukuri twagiye twende kazi
noneho yarabajije uriya muhungu ninde yitwa, baramubwira yitwa Sefa, baramusobanurira, ubwo ntekereza ko wenda bahuye ikindi gihe, nababwiye ko ndi buvuge ndavuga ko nabisomye. Hanyuma baza kuzahura n'uyu mutipe, bamaze guhura uyu mutipe nawe bagiye ku ruhande bari kuganira nawe, aramubwira ngo yari yamukunze, he's handsome, rero nuko batangiye. abwira mugenzi we ko handsome. Hashize iminsi the guy ajya kumusura iwabo, ajya gusura Blaise aho yari akodesheje. Noneho nyine ngo baraganira barakisinga. Uretse gato subira inyuma ngo hashize iminsi nyine Self ajya gusura Blaise aho yari akodesheje. Baraganira nyine ngo bagera igihe basomana n'iki, ngo they didn't do anything muri mana yanjye. Blaise niba uri ahangaha nshobora kandi no kuvuga ibintu nibagiye wasanga mwarabikoze icyo gihe, uzamuka uzuvuga. Blaise ni wowe twabuze kuri TikTok kuva kera. Memuretse gato uzi ko umeze nka iPhone 16 Pro Max. Memuretse gato GODFATHER aramwitinze, arankubye Self, arankubye Self, arankubye ntiyacyupye bake. Self akamwamagara bwa nyuma. Ari kubikora ubwende. Dukomeze. Noneho ngo baraganira, ngo from that time bahise bakundana nyine nabo ntibamenye ukuntu byagenze. Noneho ngo barasohoka baranywa, bamaze kunywa barataha, mu gitondo Self araza amutegura breakfast, arayimushira mu cyumba. Nabwo nyine they kissed everything, they had sex, and then bajya muri douche. Hari n'ifoto Blaise yapostinze Self ari koga, urumva mbese yamara muta hanze, he was like yari yarakaye, ari kwerekana proof zose yuko they had time together. So Blaise ari foto yapostinze ya Self yambaye swime n'inda ari koga. Noneho barakundana cyane, bakajya bajyana ahantu hose ngo kugeza aho Blaise ngo yabuze time y'abashiti biwe, bakajya bahorana, basohotse ahantu hose bagiye bakaba bari kumwe. Gusa nyine bahavingaga sex together, bari barakundanye, barabaye bakunze. Ndabiciye sinzi no kuvuga inkuru. Serge agiye kuza ahangaha kuri airport, Blaise agiye kuza, ageze kuri airport yo mu Rwanda, Serge yamusanze kuri airport. Why nafashe screenshot, amuha agapapuro kanditseho ngo niba ngo ibyo mu Cyongereza ngo ibyo ba creatinze hagati yabo ngo nibizigira bivongo, kandi amukunda urukundo ruri ibintu byinshi sibyibuka. Wagahaye ni Serge agahaye Blaise. Ariko urumva Blaise yari yarabwiye Serge yuko azakoreshwa ashoboye kose, Serge akaza nyine akamusanga. Amaze kugera ahangaha ngo nyine ngo the guy Self ngo started changing, ngo akajya amubwira ngo avuye kugura weed, ngo n'abandi bantu ngo bagiye guhatinga. Umuntu ufite ako gapapuro Fefe nyandikira gahe kabano kaba mu mpako gapapuro. Ye baba we babarira ntabwo nakwakira agapapuro kanseri turazira. Mukambi. Fefe ngene ako gapapuro. Kuko Blaise nzi ko like yazize ubusa, wenda bitewe no kunabonye kuri status aramusaje ya baha byose. Uretse gato Fefe arihe rero baguhaye account ya Blaise irihe? Mishu yayitanze, Mishu ongera yohereza. Michel yayiguhaye. Iyi nkuru Mishu urasubira inyuma gato nose impaye. Ntabwo Mishu ni Mishu wundi w'i Burundi. Ni Mishu wundi yamutagira. Mishu zamuka. Uretse gato kamanura abagabo batari kuvuga baje kubyaka ubwayo murakora koza manoke. Sana Mishu zamuka baje kubyaka ubwayo murakora koza manoke. Muvugane Mishu Burundi. Mishu viens ici bébé. Tout de suite. Mishu. Ninde wazanye maeko? Ni wowe. Kabano. Mishu ni kwa wazanye maeko. Kabano vana hano. Kabano. Oh, Jésus Christ.
nukuvuga ngo selfa ibi bintu bashobora kuba ari ukumubeshyera reka ndimubwire selfa ngiye n'umuntu nzi selfa ntabwo ibi bintu ndakubwiza ukuri 100% selfa ashobora kuba ari kinyoma cyangwa ari gutwikira indirimbo ntabwo ari ikinyoma kwa ko the guy yapostinze n'ifoto ya Serge yicaye ku buriri bwiwe yambaye ubusa bro. What? Like yari yambaye akayisume hasi ariko ngo bari bamaze I don't know. Yagiye yerekana ama proof, yagiye yerekana message, yerekanye ama transaction y'amafaranga ibyo reka nkubwiza ukuri uyu mutipe n'ama message bandikiranye after uretse nkubwire ibyo ngibyo site Breze ngo yaje. Breze nambara yazamuke he is innocent. Niba Breze ari innocent, Breze ndagusabye saba Mike. Ari ngaha namubonye. Arahari? Yego. Jesus Christ, Breze my brother, come over here. Aba banyakigali baratuzonze. You guys think Breze is calm ariko Breze is innocent. Nazamuka bibibwirire ngewe nta nubwo mbyibuka. Niba hari. Breze, can you come over here my brother? Mwemuretse gato. Mugende gato. Inkuru zashyushye. Breze ndakwinginze. Tinge Mike zanyu. Ariko uzi umuntu kuza akakumanipira. Oh, Breze shaka. Breze namubonye. I know this guy. Breze namubonda muzi man. Breze we shani. Namuhaye Mike cyane. Sito play. Namuhaye Mike. Aha reka dukomeze. Breze nibigukundira uze kudufasha udushirireho umucyo umusa. Udushirireho umucyo this must stop. Abantu bazonza abandi byaba akasa mutwe. Nibigukundira uze kuzamuka. So iyi nkuru mbere ko yandikwa. Nimuza kureba iyi nkuru tugende gake. Ndi mu bantu barwaniye intambara selfa mu myaka yashize kuko I know selfa ndamuzi muri mu kuzindi platforms zitarizi kuri ntuza kuri nani kuri Clubhouse. Then haje kuvuka ikibazo gikomeye hagati ya Selva n'undi mujene gutyo wabaga mu Buhinde. Naritambitse ndarwana kuko nta Selva n'umwana ku rundi ruhande n'umuntu ucecetse. Ariko how did you ibingibi bibaye bugira kabiri? Iyi ni story ya kabiri. Iyi ni story ya kabiri. Ariko ubwo ntekereza ko Breze ari buze kwishyiraho umucyo. Breze araza kwishyiraho umucyo. Boska hayi. Boskani hayi nagusuhuje. Boskani uze kudutera yambu. Boskani ari hano ndumibaza. Wewe mtoto wa Tanzania. Boskani afite moko. Boskani jamani kakangu naomba tafadhali naomba njoo. Boskani anajua kuchamba. Boskani dekibyo. Boskani ibi bintu abizi. Boskani afite amashusho ya selfa. Boskani ndabivuze. Ubuletse gato. Kaka naomba upande. Naomba samani. Byasubiyemo bugira kabiri. Numbwira ko Boskani yagiye. Numbwira ko Boskani isa kwepa. Boskani arabizi. Ese shaka yanze kuzamuka. Breze. Shaka Breze yanze kuzamuka. None se aracaye ko twuzuye arazamuka. Harimo sport. Harimo sport muri kanko kajemo. Ndetse tukagira mugende nagenda. Twagenda twese ugasiga. Twese twagenda aho. Hey Michelle urinda korwaho. Oh my god. Tugende gake mwemuretse gato. Godfather wakibasanga gusubiza Hi. Miss Gorilla in the house nahinduye izina n'umwana amenya. Oh my god. Ni wowe Burundi bavugaga? Okay manga. Ngire ko naza. Ugende Burundi uvuga gutya. Bose wewe wasubijeho mamike akoma nayo Miss Gorilla yewe nawe uratuvanga. Mishu ari tugende gake muri iyi case. Mishu nashobora kuba afite inkuru za danje. Mwemuretse gato. Mwese mute your mic. Mu muting mic zanyu. Mwese mu muting mic zanyu ndabasabye. Michelle funga mic yawe. S'il te plaît. Abantu mwese ndiri pupe mute na commutinze. Boskani. Yo ni aje? Kamo. Jambo. Jambo. Vipi uko poa? Ese mambo mazuri kabisa. Nimeishiwa. Naomba nisalimie Boskani. Kabano, mambo vipi? Si jambo kakangu. Umepanda hapa? Ngoja nikae. Nimepanda mara moja ila sijisikii poa.
but Godfather, oui, his story urabona ko ni ibintu bigiye biragiye byongeye biragarutse, so it means ni ukweli na bigarutse ku bantu babiri batandukanye kandi twarwanye intambara kuri ibi bintu turwana turi kuvugira umuntu urabyibuka. Ego, so it means what twamuzizaga ubusa urabyibuka. Yeah, so nicyo ndi kubona nyine mbifite muri computer ntuzi ko njya mbika nyine mbika nk'uburozi. Bivuze ngo umuntu muri Canada ni victime. So, yeah, niko nabibona nyine bitewe nuko ngiye mbibona, kubera ko ngewe nawe twicaye ku meza imwe turi kurwana intambara, uyu nguyu tugakubita wa wundi. Uyu mwana Sefa turi kumurwanira, urabyibuka? Turi kumurwanira tugakubita wa wundi, so tubivuga ko wa wundi no ibingibi bimugize ko ari umwere. Ni umwere. Wow, noma sana. Shaka pole sana. Noneho Boskani kuna picha zingine noneho haja ndi mashusho. Noneho hapana bya online. Wamekulana. Wamekulana kiazarani. Wamekulana, kuna picha kitandani kaka. Yani hao bretse gato. Hawa mama. Oye, none sibyo ndi gusoma hano kunuza nibyo. Singiri kugihe. None uyu nguyu ari hehe, uyu nguyu kugira nyine bijye mu mucyo bive mu nzira. Story teyirya. Hano dufite umujene bita Shaka. Ari hano muri space. Sorry, ari hano muri platform, ari mahangaha. Okay. Shaka ari hano niba taragenda. Shaka bababaje umutima we. Shaka baragiye agera i Kigali nkuko inkuru iri kuvugwa. Okay, Michel, fungura mic yawe. Michel urahari Sara? Ongera tubwire inkuru uko byagenze. Dusubiremo Boskani yumvi. Oh my god. Yes sir. Uko bimeze? Wow. Madogo yana nafuu. Mambo ni Michel twende nalo. Brave uko yavugaga nyine agiye mu Rwanda. Njyewe understand this brother, it's not like n'amagambo cyangwa ikintu uko nabibonye natangiye i live bari kuvuga ko uri umuskama, so bitewe n'ukuntu nkozi you're not a scammer. Rero nyine ajya mu Rwanda, njye nabonye bwa mbere aka video ka snap bari mu modoka yabo n'uriya mutipe ari mu modoka yiwe basa nkaho bari muri racing. So bageze ahantu Brace was interested nyine kumenya who's that guy because he looked cute. Arabaza suriya muntu n'inde ko nabonye ari mwiza n'iki, baramubwira ngo yitwa Serge. So I think ko yakoresha ko ashoboye kose aho baza guhura n'ahantu yari ari. Baravugana baraganira, hanyuma umuhungu nawe amubwira ko ari handsome nawe ari mwiza n'iki. Hashize iminsi sinyezi barongera barahura nyine. Bajya gusangira, bamaze gusangira ikindi gihe bahurira iwabo ngo they kissed, they had time together. Bahita basohoka ngo icyo gihe yamenyeye na Serge. Blaze yahise aba busy atabonera time abashuti biwe, baramubuze byatari ko ahantu hose barajyanaga, ahantu hose barahajyaga. Hanyuma ikindi gihe hari igihe basohotse, bamaze gusohoka Blaze had hangover n'iki barataha, umuhungu mu gitondo araza Serge ngo aragenda ngo amukora breakfast ayimushira mu buriri, amaze kuyifata ubwo they kissed, they had sex together. Hari jambo Blaze yakoresheje ngo niyo ngo he's the first guy who did what, ntago nzi ryari ryo sindigebuka, ariko nyine ngo they had a good one. So barakundana bya hatari, barakundana ngo nibazi n'igihe batangiriye gukundana. Hagera igihe njye ndi kubica sinzi n'inkuru ntago mbyibuka neza. Hagera igihe Blaze yaragiye kuza muri Canada, hanyuma the guy went to the airport, amuha agapapuro ndakibuka uko yagapostinze, gusa sinibuka ibintu yanditseho, harimo ngo I love you the real love, bikini bikingo kandi urukundo ngufite ngo ntiruzigira rushira n'ibindi byinshi. Arinde wandikira uraka papuro.
Serge yakandishe Blaise nyine ari kumubwira safe right. No, so I mean like Blaise was like yari yamukunze nyabyo biri seri. So ageze ahangaha muri Canada, the guy started changing, amubwira you have to leave these friends of yours, ireresa abantu beza ubareke. Hanyuma Blaise akamubwira I can't, ntago nareka inshuti zanjye. Yamuguriye telefone, okay nzajya mvuga ibyo nibuka, yamuguriye telefone ari ahangaha. Yerekanye ama transaction y'amafaranga yose yagendaga amwoherereza, ngurira ama airtime 300, amafaranga menshi yagiye amwoherereza, yohererezaga n'umukozi wiwe, ibintu nk'ibyo nyine. Then niba umutipe yarabyutse amubwiye ko Blaise yanze kureka inshuti ziwe, nekeza ko izo inshuti ziwe wenda zamubwiraga rekuye umutipe. No, ngo hari n'ikindi gihe ngo Serge ngo yahamagaye ngo Blaise ngo aramubwira ngo ngiye kugura weed, ngo ndi kumwe n'abashuti banjye we going to have sex. Ibaza ariko ngo ni gute umutipe muzima yifata akaguhamagara akavuga ngo agiye kugura weed ngo having sex n'abandi bantu kandi azi ko mukundana. Ariko nyine barakundanaga hano muri Canada, barahamagaraga mu gitondo yose Serge abyukaga yahamagaraga Blaise, yaramubonaga ari koga kuri video call yashiragaho bakarebana bari koga, ibintu nyine nk'ibyo. Hanyuma Serge Blaise yanze kureka inshuti ziwe, umutipe yatangiye guhinduka kugeza yamubwiye niba ngo batandukane sinzi, ariko Blaise ko agira urukundo rwinshi cyane kandi uri pure, so niba gukunze ahita temptinga nyine ariyahura. Nekeza ko kwiyahura byanze bamujyana kwa muganga, yamaze kwa muganga. Blaise uyu turi kumwe n'abahana guyikizeho yaragiye kwera kubera selfie. Sha arakunda nyagukunda wiwe, niba gukunze aragukunze Mungu wangu. Kuko nyine niba gukunze na wundi ibaze nawe gukunda umuntu uri muri Afrika ukamwe, hano hari abantu benshi cyane yari gukunda, ariko guhitamo gukunda uriya wiwe nyine nuko ko yaramufite urukundo nyarwo. Kandi yarafite na gahunda yo kuzamuzana ahangaha, niko yanditse. Ashaka kwiyahura avuye kwa muganga, urumva Serge yari yabimenye, bari bamubwiye ko yaragiye kwiyahura, amwandikira message yari postinze kuri Snapchat yiwe ngo you are not worth my love, ngo bikinga I don't love you, ngo irere ngo n'ubundi ngo n'iyindi minsi ngo mbere yuko nza mu buzima bwawe washatse kwiyahura, ngo so ngo urarwaye ufite ikibazo cyo mu mutwe, ngo wenda ngo ibinini byari byagushiranye, amwandikira amagambo mabi byatari. So Blaise nje nanabiciye n'ibyanyuma simbyibuka, ngari muri time yo guhiringa, niko yamaravuga, niko yamarabyandika yandika nyine. So na makuru nari mfite pe, naramuka azamutse arababwira ibirenze. Barese Michel ibyo ino nkuru y'igihe banditse ko yamutuburiye ko yamuha amafaranga, nayo mafaranga nyine yagendaga amwoherereza bisanzwe cyangwa yaragiye araterura nk'ibifaranga byinshi cyangwa aramusikamira amafaranga byo guterura. Blaise ntabwo yabivuze kandi he was so straight, he would have said that. Yavuze ko yakoze transaction nyinshi cyane zo kumwohereza amafaranga nk'abakunzi, yarazerekanye transaction yamwohereje, yarayerekanye kuri Snapchat. Mungu wangu. Ako gapapuro mwakampa, hari umuntu amwe ko afite agapapuro Bosca nani selfa yandikiye mwakampa ayo gapapuro. Hanyuma ibyo gutubura babikuye ibyo gutubura ufite amakosa nkujya kuri WhatsApp garuke Michel, ariko nsabe Shyaka aze adufashe. Shyaka nibigukundira ukaba ufite umutima ukomeye, please Shyaka aze adufashe. Hari umukobwa Michel genda ujye kuri WhatsApp yawe, fungura WhatsApp yawe, fungura WhatsApp use nkusoma message ugaruke iyo ari wese. Mimi mwenzenu hapa nimeshangaa mwili mzima. Bosca, umesikia? Yeah, nimesikia habari, but at end of the day mimi nafikiri huyu kijana wa Canada yeye yeye ndio victim sasa, kwa sababu ukiangalia haya mambo ibi serifani igeze kubikora bwa mbere kandi tubifite proof. So bivuga ko uyu nguyu wo muri Canada niwe mu victim muri make, kuko ko nibyo amafaranga bivuga ko nawe undi twamukubitaga uyu nguyu amusaba amafaranga. Serifa twaramuvugiye cyane man, urabyibuka cyane kabisa sana.
tena kandi sana inkuru zirasa kandi izi nkuru zirasa, so it means Selfa ana matatizo. kandi Selfa ndi kumamagana ntabwo ari kumutaba Selfa sinzi niba yabikiriyaringa akabishyiraho mucyo Selfa ndi kumamagana nkakwitaba reka Oscar, Yo. inaonekana kwamba huyu kijana anajua kufanya mapenzi kabisa. Mimi sijui hayo mapenzi, siyajui, usiniulize hata sio mapenzi ipi hii ni mapenzi jamani. Sasa utajuaje kwamba mtu mpaka anataka kujinyonga? Huyu wa Canada ndiye anataka kujinyonga. Huyu wa Canada ndio. Alafu lakini mwenyewe hapa. No wait. Subire uretse gato. Umuntu ushaka kwiyahura ni wowe uri muri Canada. Ndio. Muri make bamushyiremo ubugoro. Selfa yamushyiremo kumvi. Michel fungura mic yawe twende mic yashize. Ndakuma Boscan. Ubugoro bamushyiriyemo yo yararyoheye. Oyo. Michel kanze kankumanure nongere nkuzamure parce que ufite amayiko. Michel ongera requesting kuzamura. Ntabwo amayiko yavamo atagiye kuri WhatsApp. Ntabwo yagiye kuri WhatsApp. Ari starting telefone ye. Na starting. Niyo ngira requesting azamuke. Sa rero iyi nkuru ngo turayihera he tuyanzage turayihera he tuyirangirize he. Reka nongere nsabe Shyaka nazamuka araza kuduha umucyo. Agahenda ke tumwihanganishe kuko yari hano cyese niba yavuyemo. Shyaka nibigukundira uze kuzamuka biraza kuduha umucyo if you can, ariko niba mvuga ifite umutima uremereye cyangwa gifite agahinduko udashobora kuvuga, it's okay, we understand you, ntabwo turi buze kugora nuko bimeze. ari mbonye Fifi agarutse kandi n'ufite agapapuro atubarira koherereza umwe muri twe numara tugasoma agapapuro z'agace. Ahubwo Godfather ndakumva ikintu mbonye Shyaka arizeye cyane Michel. Arashobora kuba yaje kuzamuka ariko yatumye nka Michel bavuganye barazinanye pe. Okay, Shyaka nazamuka ndari byiza. Direct screenshot y'ama message namwereje atari kunsubiza. Urabyumva? Kubwire. Okay, Fefe n'uyu nguyu yazamutse. Fefe fungura mic yawe. Fefe. Yo. Mfite agapapuro. Uranyumva? Ngenda kumva. Ntabwo yaba ari umuhungu, sorry. Ari umukobwa. Godfather. Oui. Man, mujama. Kama Joseph. We uramuzi kundisha deja sibyo? Yego. So my dad haramutse abantu hari abantu bagiye kuvuga ibyo sibyo? Maybe daga Blaze ni umuntu umwe yabaye open agashaka kuvuga nyine shitsi byamubayeho kwa. Yego. Hagize abantu bajya kuvuga yagiye abikorera ibikimari ni bro aza list y'abantu kanakeka man. Kucyo. Urumva? So sinzi ko keretse urya mutipe Blaze aje akabikwibwirira. So hari yarapostinze kuri Snap ye. Yego. Yakoze story ibintu byinshi man. Amafoto y'urya mujama ari muri douche bari kumwe jama breakfast in bed. It was like man urukundo rwari rwarenze man. So amatransaction yose yagiye akora kuko nyumva kumva that guy yakoreshaga nimero zibiri. Yakoreshaga nimero yiwe, yamuhaye nimero yiwe arongera amuhereza n'indi y'umukozi wiwe. Transaction zose zakorwaga, hari transaction zakorwaga juste biciye ku mukozi wiwe, n'izindi zakorwaga ziciye kuri direct nyir'ubwite. That guy c'est papa. So ni birebire kandi n'abantu benshi gusa ni gake umuntu ashaka kugira umutima nyine urabona ko umuntu aba babaye kwawe urazi ubuzima bwano hanze ukuntu
hazamo ama stress baba and then ona stress z'umuntu runaka afite ku giti cyiwe. Urumva rero hazemo n'izindi stress z'urukundo bro man umuntu aca bustinga byataye. So uyu mutipe byagenze gute rero kugira ngo ibintu byose birambike hasi ngo mwakurikiye story? Daga barakundanye. Okay, sindi bijyemo in deep sibyo. Daga barakundanye yagiye muri vacances mu Rwanda. Bamaze gukundana man barakundana. Daga yamaze kugaruka avuye muri vacances umutipe atangira guhinduka. Urumva kwako ama transactions zose yakoze man transaction yakoze y'amafaranga menshi yariyo 300,000 izo nsari z'ibihumbi 10, 15, 10, 15 man utuntu nk'utwo ngo muguhe airtime ama airtime tipe ngo ashaka gusohoka bla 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 urumva. Man byose birahari man. Urumva agapapuro kari hehe yamwandika n'ugira ati ninjye nawe paka bro inge. Urumva anda tipe maze kugaruka inahanye bwo ibaze we ukunda n'umuntu sibyo. Anda akakubwira so juste akaguhamagara akakubwira so juste ndavuye ahangaha mvuye kugura weed amugura menda ni nkaho yari mbenda byite sex party yari agapapuro hariho dukeneye evidence. Mahingura bibona byose manizo uragafite agapapuro karahari ego mwakampaye washaka mbewe kushuwa cyane Jesus adashyuha we wakuva ibintu gakonja Franco uretse gato ako ngiye agapapuro uretse gato nataka iyo ndashaka agapapuro yamwandika muri ati sheri ninjye nawe mpaka ngenda karonde Michel ongera usa requesting ya Mike Michel safuri ikigome we nafashe screenshot kabano Franco nawe azane nawe baraje Chris France Ndenda kumva tonto ufite amakuru kuri bibiri ufite amakuru ndacyumva bicara sinabifatisha neza. Attends, hingi gato ndagasaba umushiti wanjye nakoherereje kuko telefone narayi formation pawe. Vaye, umva. Ngira rero. Lisa. Umva man. Bi urashaka kugira Mukabasaba ikintu kimwe batwana na ikintu kimwe so nta n'impamvu Blaze arahari Blaze ariko ntabwo nshaka kugira ngo umuntu mushaho stress Blaze yumvisha ari ngombwa ko agomba kubohoka agomba kuvuga he's eating go I'm eating my soup and keeping up what does that mean so he will be up so Blaze bigukundiye wazamuka bari hano hejuru nta kibazo enda kumva we man that guy ari man umuntu arafise umutima sinzi uko nshaka kubwira Blaze maybe nuko atari maybe ari busy sinzi niyaza arabigira man kandi ibyo byose ushaka byose arabiguhereza ni kuba byari byo birahari nkinde se umushiti wawe Sako meeting gato FF meeting gato muri Boston ari hano twarwanye intambara prepare muri 2021 kandi mucyo Mike Robert gusaba kumyetinga n'intambara so okay twarwanye intambara hano my friend oh thank you really twarwanye intambara yo gukliaringa uyu mujene long time ago Serfa niba ari hano ari kubyumva Serfa urabizi kuri umuji wanjye nta ribi twarwanye intambara yo gukliaringa izina ryayo ngo Boscan ibintu arabifite dufata umuntu tukugira victime so ibingibi ndaguhamiriza ukuri ko uyu mutipe Shaka Boscan uwijya mane ntabwo aziranye n'uriya mutipe wundi umwe ntaho so muri make ntabwo tubavuga ngo baravuganye ku ruhande bamushyiramo intuza oya okay so Shaka urukumva ko yaguye uyu mutipe ahubwo asanzwe abikora simbizi okay
so self ahangaha biranshanze sinzi uko turubuze kubisobanura ariko Shyaka nibimukundira ubwo araza aradushyiriraho umucyo nibimukundira he's eating his soup ndumiwe hari umuzarwa twari duturanye yaravuze ngo ireshanje image ni Mike nimushobokera aze kuzamuka wavuze neza buhoro wavuga neza gutura ibintu ari byo kuvuga neza wowe nawe urukumva ariko umunwa bumuryo uyu nguyu ari no kuvugishwa birababaje mwebwe umva buretse mabwire hari ikintu mutazi mwebwe story you have no idea about this story yashize none munyumvire kandi munyumvire ngo uzamanukira akantekera isupu ngo uyu ngo he is my future wife nyumvire Jesus mwebwe ku bantu batazi story ibi bintu ni ibintu bihuriranye twe turumiwe Boskani iyi mihana ntabwo ijya yibagirwa ntabwo wayihishaho ngo bikunde ya Rabbi uzi intambara twarwanye turi gukiranya izina ry'uyu mwana dufite amavideo n'amashusho noneho byo byari online byari online icyo gihe byari online bakoze kamwe ka jihad bakoze ka online nafashe amapasi mfata ubugoro mfata agataro nkubita abantu bose nenda kubamaramo amenyo ibi ni ibiki koko none self arigaragaje hari umutita hano muri comment urimo urabatuka ngo arabyibuka ukuntu mwazengereje inshuti ye ngo none ngo mbuje ngo kwivugisha ngo nkwe mureka avuge uko agomba kuvuga ntabwo he don't know anything so tunajua kusoma vizuri achana naye so uyu mutika se urarangiza kunywa isupu araza ariko sefa yavuze ko arimo kuyirya umubeshyera ntabwo isupu ari kuyinywa ari kuyirya narangiza kuyirya se arazamuka examine content nilipupe na mona hapa ndio yeye Liliwe amakuru y'imyaka myinshi reka nze ngutema ntabwo nari nirifungura mike yawe usuze Boskani mwerezaga popi oh god thank you really long time amakuru ki Boska ndakomeye cyane amakuru ni meza warabuze narabuze ndikwibaza n'umumama wicaye hano witonze ni wowe anyway ngewe kweri ngewe naje kunywa icyayi nacyo cyo kiranyokeje ngaruka ngo yaguye kawa ndahari oya ntabwo ari uyu munsi bireke nzagusubiza undi munsi nanjye ubwo uri kumva urunana cyangwa ibiki biri kuba hano ko ndi kumuyutinga ntibikunde so dukomeza aha ndibaza nti rero abantu bazamutse batazi niyo biri kuva niyo biri kujya yewe ndashaka nimero y'umujene nyiri inkuru arahari ariko yaturyanye umwanda yanze kuzamuka ndabigira nti okay nta nicyo mwavuga ngo bigende ko nyirabyo ari hasi ari kubimvira nyirabyo ari hasi so mutapiga ari kurya gasi ariko se Juliette nibwo turi ahantu habiri mwahetse umwana akirira agasupu mwebwe ako namwe yewe ndi habiri gute se go yemwe mureko umwana yirira agasupu ndi ahantu habiri nuko nese mbere hose icyarimwe umiwe mwanya we ngo he's just eating ngo he soup njye birabyanye na cyo cyongereza ndasaba abantu bari mu Bwongereza bamfashe Oscar ID iriya byanyereje twini wani ndapfuye naruzana mu gufite nimero ya Shyaka ntuzari kubaza isa nanambroka selfa GODFATHER ubwo urumva ko ari we yakwitaba ari we wumva yakwitaba kwitaba
so hard Sasa GODFATHER niondoke nikapumzike. Najua sijisikii poa, najisikia kuumwa hivi. Hakuna shida, tukipata taarifa kamili tutakutumia. Nitazipata tu kwa sababu hizi habari zinasikitisha. Kwanza hii chai ni ya moto hii. Hii nikipata muda kesho naenda kuimwagia watu wangu wanywe chai ya moto. Ila huyo kijana mwingine asijiue. Huyo kijana anaitwa nani yule? Usisahau vitumbua jamani, usitupeleke chai ya mkono mmoja. Kwani unakuwepo pale? Mimi nikoseje? Unakuja na akaunti gani? Changu iko mbele. Mtakuja kuniua nyinyi watu. Anyway. Lili nakufollowinze. Huyu jamaa naye sijajua kama nimemfollow. Let me check. Tayari. Ndugu zangu. Nilikuwa nakuaga mimi, najua ninaumwa, hata leo nilifungua kidogo, watu wangu wakaniomba niende kupumzika kwa sababu hali yangu si nzuri na tonse zinanisumbua. Nashukuru kaka. Ile hii habari hii fanya chini juu, huyu jamaa muhusika apande juu ili uweze kupata habari kamili, yani mbembeleze apande. Hiyo ndio kweli kamili. Hiyo ndio naenda kufuatilia kila kitu, nitakuja na evidence na nitakuja na kila kitu kabisa. Nashukuru kaka, asante sana. Barikiwa sana, shukrani. Pia reka tugaruke noneho uko boss kana bagenda abantu, so tugiye kugenda gake nimitekereza GODFATHER. Oui. Utarudi na visibility. What is again? Shaka nibigukundira. Nibigukundira. Isupuje gaje wadutse tukayirya ariko ukazana cyangwa tukayinywa. None se Michel yagiye, nsigaranye aho ndafite amakuru. Michel yagiye, Kefa yagiye, niba ari ni Fefe yagiye kureba agapapuro ngo yakohereje agapapuro rero nako ni igindi kibazo. Ura muri shuwa. Fefe ntabwo mwizeye kubera tugiye kwa agapapuro amwagiye mureka. Fefe yavugira neza. Fefe ariko nawe urebye nkurikije imvugo ye nuko yavugaga Fefe ashobora kuba yimba. Fefe ntashobotse. Fefe nabonye nawe arimo victim ukuntu. Agapapuro yaragasamye arangije aragaca, none se mwagira oya Frix, you welcome. Fefe ibi bintu nawe ashobora kuba birimo ahubwo. Murakoze cyane. Nawe yarariwe agashaka kurabishyira ku bantu benshi kugira ngo ativuga we wenyine. Urimo nabo. oya nuri Eko kabano sari muratera muto. Thank you. Ariko Shaka naza irabari sawa, ariko natanaza ubwo nyine turarimba ubwo tubonye. Noneho na Michel yagiye. Ngo mbayiwande. Zana Misho. Wayiwarana na kabano. Michel waje. Michel Dimonto ongera requesting ndagushaka. Amakuru arakeneye ako gapapuro bakazanye. Abantu bakoresha Snapchat, abantu bo kuri Snap. Cyangwa tubereka tukajya commentinga kuri Instagram ngo ngiyo ngurube ngo bayihereze umuturage we. Ariko ariko turashize. Ntabwo mujye musomeza comment. Araza akabona bavuze ngiyo ngurube ngo yasubize umuturage we kandi bakire ibintu nk'ibi ngibi nyine urabona iyi post. Leta zangiye ngurube ngo umuturage bayimusubize ngo ace n'amande. Okay, so gahunda iteye itya rero tubigenze gake. Niba ubwite yanze kuzamuka noneho ngo ari kurya isupu. Ibi bintu byo kurya isupu biramvanze. No, ntabwo watahura ibyo arimo. Yatubwiye ngo ari kurya isupu up. Ese ari kwirira kaye gasupu amanye ngo mwatumana kija gasupu in peace. Uzi se ko ari kwirira kaye gasupu ari kurasetsa. None ko hari umuntu wavuze ngo ari kurya gasupu ngo
ari beza yesu we kinga kuri icyo cyumba shu usakuriza umva go God way uri kugendera mu Kigali ntabwo uzi ibyabaye niyo yanze undi ari kurera yo kwandika agiye kwiyahura umwe bamuriye atabishaka se kubona ngo baramushutse we genda se mwambwiye mani niyo cyo magini umenye kurandi mva nahijya mwituma mayite yawe Juliette ihangana ariko manya gabe akoropo yari ngiye gatore kachake mishu ari mishu uko wapi where are you ese kuri Rwanda yabwemisha kazamuka ko ndikure hano uzuye abahinde n'abashinwa ndapfuye umva reka mishu muhamagara reka mishu yahinga uretse gato iyi live ko ndeba yuzuye abashinwa n'abahinde nta mushinwa urahana amafake account GODFATHER uyobe waba Kigali anya Kigali umushinwa wandika ngo fake account murebe muzamuke mu followers umva umushinwa wandika ngo ngomba mu gifaransa ejo umva kabano uyu muhungu wambaye akantu uza kumuhondo niwe bashutse cyashutse wambaye koboya ntabwo bizi iyi nkuru iravanze kandi Serafin ni inshuti yanjye ubwo bifite ubwoba Kabano tu m'as pas dit bonjour quand même. Ouais, je suis désolé. Premièrement, et c'était pas facile à moi. L'histoire. bakivuga igifaransa aranahise amwihutinga Alors, ngiye kubona akamikoro ndakwiyamye yewe ndamenye aho mpagaze Lana, bakivuga mu gafaransa akamikoro Pako Felix urashaka iki ubundi wowe mu myutinga mike zanyu nta namakuru mufite kuri iyi nkuru none se muza Michelle yagiye kandi niwe uri kuduha update wa undi Fefe nawe yagiye mwese turasa araje mishu Fefe ntaki ubu ngo tuze tumyutinga nta kintu aba Fefe yego akazotoye Lili yagiye Mishuza yagiye dose turadukora iki abandi bafite amakuru abandi kamagure mu myutinga nkorogera kabuye twapinge nta kindi kintu mumaze mwebwe uretse kuvuga ibintu adutapinge nkorogera kabuye reka nguhera 30 dore biruzi kangoye 35 ngo tfa ntubure byose wawe uri kumwe isupu niranye narangiza kuyinywa araza uraba rero reka mbabwire ikintu kimwe urumva kambere ikintu ngiye kubigenza sibyo ureke tuze kugaruka dufite amakuru kuko ntabwo ngiye nta makuru mfite kuri ibi bintu ntabwo ushobora kwendinga live gutya ndayivuga ko ntabwo none siko nabaduha amakuru shaka yageze kubishakira kandi ntabwo tukuzamuye nyiri ikibazo tugiye ko ari kwinywera uretse gato nyiri ikibazo ari kwinywera isupu turanga turi kumuvuga kandi mbavuye mu kabari mbese matari umusupu tuba tuganira ku tundi dukuru ariko ye gufunga topic ndayihindura ikibazo ni ko tutazi ko isupu uretse gato nyiri ubwite atumiye ko ari kwinywera isupu asa ni inkoko cyangwa ni ihene cyane ubusa muzi ari ihene kuko iziko mbere najyaga mbona iyo foto kandi mbizi neza uwo muntu iyo sura ndayizi ariko najyaga ngira ngo nawe muravukana uretse gato kambere cy'ukuntu uretse mbere iki kintu umuntu tugiye kubigenza sibyo n'ubundi urumva ibyo kurangiza live ntabiriho ngiye kugifunga turi muri weekend ngo tubabare cyane duteze ibirungo ko nta mugore ufite ko nta mwana ugiye konsa urayifungira iki oya GODFATHER baho baby bajyaga babyina bagiye umva waretse twabasharinga GODFATHER kabano se nta muriro mureke mbabwire GODFATHER nta dinagira mwabona mwese abahuta akabati bishanga ujya ntaduhurutira baretse ahubwo reka duhamagare babo baby babyinaga baze babyina n'ibindi byose ko ari kimwe ntabwo ivanga mu bya politiki adukuyeho nanjye aramanuye reka nimanure sigade moderator fungura kamera yawe
ubundi gahunda irahindutse nta muntu ufite amakuru kuri ibi bintu inkuru turaye fungura kamera yawe muko ko nta nkuru mfite se fungura kamera utuye muri Quebec fungura kamera yawe urayifungura kambyuke uretse niba utarabyuka saba kutamfollowinga mukuru wawe yahura umukobwa mujya mubyinana ngo ni Danieline yambwiye ko agomba nimero yanjye ninjye umuhungu usigaye ngiye n'abandi bangu baraterana bari kurongorana hagati yabo so iyi nkuru tugiye kuyikomeza gutya Rana ihangane ndakuzamura mu kanya ariko se Kabano ufite amakuru kuri iyi nkuru ushaka kumanura uri moderator mba nakumanura ariko nibutse kuri moderator mbibutse ko leta yumbi to gahunda iteye itya nta makuru ufite nta cyabaye azari umukambi yanjye kuri kuduhura ngo kazi dahiye kandi iyo nkuru nta makuru ifite ahubwo dushaka abakobwa babyina nta mubaye uretse gato mbwira mwana wanjye umva kumbwire umukobwa muto umva kumbwire mwana wanjye Rana mute your mic Rana ureshya n'impyiko y'ihene dore umwana w'umukobwa n'ufite isura nziza ariko Godfather barakubeshye ntabwo Godfather baswiti umva mwana wanjye umva kumbwire umukobwa muto first of all uri somable thank you haleluya ibindi ndakurahira ko njyewe ntabwo nzigera nteretana n'umuhungu mugenzi wanjye ninjye mugabo usigaye urabona ibindi bintu abandi bari gukora how old are you 25 urakuze are you single haleluya when did you lose your virginity Nyiri ryari watakaje ubusugi Inge mfite umwana narabutakaje nyine ni ryari hasize imyaka ibiri ufite umugabo hoya haleluya bene zo kuvana mu gikari ni ngiye Imana rero yakute ni ngiye abana nzi uwo mwana nagiye tuba twari ku ishuri hakiri kare awe tugenda niko gahunda imeze so gahunda iteye itya rero ni ngiye wawe thank you so much inkuru turi aha ngaha ni abahungu ibi bintu nakasa mutwe mbere yuko reka nzanzane Julie ngwino Julie ese kwandi rwamake ntibikunde sheri iyo nkuru kiri guhirika kubaza ikibazo nawe nta makuru ufite uri mwaduhurutura kandi nta makuru bifite uko niko kuri ntabwo wibeshye nta makuru mfite kuri iyi nkuru kugeza ugiye kuduhohotera none se iyi live yatangiye tugiye guhamagara super manager urandasha ngo dufata anyomoze Godfather nawe ubwo nta makuru abifite urona ari kuduhohotera ibi ngibi byajemo hagati ubundi twe tugiye guhamagara super manager ubundi Selfie wakomeje gushyiraho umucyo akaduhanuza yewe akaduhereza uruhande rwe Selfie yahise amboroka oya mesaje ziri kugenda yanze kugenda nawe twiyenzaho Mana yanjye Rana Tina bega mayeko icyo badukoreye ni Rana ntabwo ari njye Juliet ni Rana na mamike mwembi kabano wamvuyeho none ndashaka bano ndi hejuru ya nakugira habaho yego ako mfunguragize ndagutera umugenda ndi hejuru yawe wateye amagi ko ariyo yoroshye batera umugenda wabushoboye irakomeye tugiye amasaha yo kubwizanya ukuri ngaho mufate umwanya mu following iyi account ya Lili Pupe Lili murayibona ngize muri big screen follow this account mu following ya Lili Pupe just follow her ubundi ngiye kuhamagara uriya mugabazi maze kubona nimero nta following ari shanda gufollow Lili natwe ambwira uramuje nakanyitaba Lili na following njyewe kamfollowing Lili mwiza Lili twagufollowinze nanuza ya account iri private nabibonye araza kubakira nta kibazo cyakora Mana narumiwe pe ibereye imihanda nakasa muto nukuri ko natwe tugiye guhamagara super manager tutangiye live iriho abantu 11
gahunda riri guhamagara supermarket. Okay. Ndimo amukoro wize. Rukangarure kepacho wako kukiwe bindi cyana gifite ibintu urisomambure ibaze koko umuntu akagwa umuntu agasi umwana w'umukobwa nk'uyu akajya gushaka ubuzoto bw'umugabo mugenzi we bandi rihanga. Yeah, that. So uyu mutipe sagiye he? Aniyo abantu bose bafite amakuru no bafite ikibazo imishwe ari kunywa iki Mishu yanze kuza hari ntuza hari uyu nguyu wundi Mishu is drinking kawunga hanyuma Blaze is eating soup. Jesus. Nagute soup ari eating we. Ese gahunda kwizanga mu bya politike ntacyo ndi buvuge kuri iyo supu. Uriya mutipe yavuze muri ya supu no kuyirya ntamenye ntasobanukiwe. Ariko hano Roita Eme ashobora kuba afite amakuru kuri ibi bintu. Eme ngwino. Kaminywera amazi. Ngwiki? Na umuntu ufite karaga kubona kwishyura amadolari 50. Ninde ugafite? Yesu yakangahige. Iyo nandi tangaza. Shaka GODFATHER nana kandi kangagahiba karasanga kakwereka. Sibavuze byari birimo se. Uretse mishuri bafite ikibazo. Ese ife kari kutubwira ngo mishingo ya twatse request turayanga. GODFATHER. Oui. Gabriel. Iriya nkuru imeze nk'imwe ya Sabe nabona umwe ifite amakuru. Reka nyirayo. Ngira reka renyumva nyaberwa umutwe n'ikibuno. Ngo? Iyi nkuru nayumvisha mu umutwe n'ikibuno byancanze. Nyiri ubwite turamusabye kuzamuka bari kurya isupu. Newe nyine nabikemura rero. Muchoma. Muchoma ari hano. Muchoma. Tubabariye Muchoma. Reka mu mwanya Muchoma. Azavuga Muzana Muchoma ndagusaba. Muchoma ngwino usesengure ngwino utubwire ukuri brother. Ngwino brother. Brother ngwino nakasa mutwe. Abatari buvuga ku gitsina gore gusa Muchoma. Yesu we turahangana. No nahangana nawe kabano nago yankira. Muchoma nago ahantu ntagashaka gutinyuka guhangana arabizi. Muchoma sarahari na requesting. Muchoma ubona yagira ngo dusakuze ubona kutubwira ngo ari kunywa isupu. Icyo ikiza Muchoma aje yabihindura akabishyira ku rundi rwego. Muchoma nago ajya yiburira. Muchoma ngwino. Inde Muchoma se shama na Muchoma. Ni Muchoma copine wa DJ Brian. Ngiye kuvanga ibintu cyane. Uvuze ngo copine. Ikibazo rero nta nubwo nzi na topic muri rero wihangane ushaka aho ariko ndabasuhuje mwese. Muchoma ashaka ahantu winjirira uduhe inkuru. Okay, reka mbanze nyisome neza ngo umuhanzi Selfa arashinjwa ubu shukanyi n'umusore baryamanaga. Thank you so much. Yamaye nka data babahanzi ko nta nabonzi semana yanjye. Jewe rero aba bahanzi sina nabazi simbabeshye pe. Ubwo Selfa umuzi? Cyane ukuri kw'Imana ntago muzi kandi bitari byo kukubeshya. Abantu mutazi Selfa ni umuhanga. Ni umuhanga yagiye no muri The Voice. Birumvikana ko ari umuhanga. Azikuririmba byari. Sande kandi ashobora kwifite inkuru. Sande ntabwo batayazi. Ariko nje ntago muzi kabisa. Hagira umuntu uzabifite Sande ugatwara imihangane gatane kwereke. Sande kamava here. Yasin Sunday ni umushuti yanjye cyane umuzani. Sande reri pupe wamubonye Sande ngo yahageze. Yo Sunday wanjye. Wow, ça va? Ça va bien. Ese ni riri? Niwe sha. Riri amakoro. Urakomeye. Ndaho. Nice to see you. Yo, ndimo kuyiga ubu ngubu ndi mu ishuri. Thank you Sande. Sande akoresha ibikorwa bamutayemo. Ibi bintu by'amafaranga abandi bantu bari kubibona ariko nagorwa mutamasha. Kandi uyu 500 wibiceho. Ese Sande umeze neza. Ariko nikabona wazanye riri hano cyangwa umva Selfa.
Serifa zikuriba ni umuhanga my friend, thank you man. bisanzwe ni umuhanga urumva Serifa ni umuhanga bya hatari, ariko noneho iyi nkuru bura ku bantu batabizi yanze kunyitaba, ariko ikintu kimwe, ariko impamvu nabagira ibanga rito, umuntu mwaryamanye waguhaye ituru ku cyo wamushyize hanze mwana wanjye noneho uyu mujene yaragiye kwiyahura. ego ko nguyu Gabriel yaje nturayivuye muzi ni muzingo soma wumve nazamuke. Uyu Serifa nanjye mumenye kubera kurya amaturu Blaise buke kusavuze iki ntacyo avuze yamumenye uyu munsi Franco mumenye kubera kurya ibyo bintu bindi nyine bivuze ko ntashobora kuba bimenyeye ahangaha ariko Godfather agira umuntu umfasha, nta ndirimbo nshyashya uyu muntu yaba afite buriya. ntabwo arayifite ariko mvikiriho niba ayifite ubwo rero genda gakeya wumve uretse gato genda gato amashusho yagiye hanze bari kumutikura byanya byose transaction mu diaspora uri Canada ari kurira yo kwarika nyuma yo kwimwa urukundo n'uyu muhungu, nyamara ngo ni Serifa wa ese Serifa niwe warongoye ariko rero namwe njyewe ntabwo ndi no kubasobanukirwa Serifa n'ubuhe Blaise n'ubuhe, reka mbereke uretse kakambishyire ku basi badusobanurire Serifa n'ubuhe hanyuma Blaise niwe utudrede bagiye uwo bagamba ndetse n'ubuhe Blaise nguyu uyu Blaise ari muri karengane se n'ubuhe uyu nguyu ahangakize uyu Blaise niwe wimwe urukundo, niwe uri mu karengane, niwe mu diaspora bari kurya amafaranga bakamwimya urukundo, bakamwimya ituru se, kandi turi ari i Kigali. mewe niko wavuze mana y'igihugu ese ntabwo twari turi kumwe kuva from the beginning. yarahari reka tuzi kuri muzi inkuru kativuze. Listen to me, what a second Nana, uyu Blaise uri kureba hano, uyu nguyu isupu ari hano muri ari hano ndeka ngo narangiza kurya isupu arazamuka tugira agahinda cye none ko isupu mbese Blaise uko byamugendekeye urumva uko bivugwa nkuko batubwiye inkuru gusubira ku nkuru batubwiye aha, ariko none iyi space iyi boro bayihakinze kugira ngo murebe ukuntu bayihakinze, sibyo irimo bagurano gusa abantu magana ane ntabwo bari original they are not real. sibwo bwa mbere ugeze abantu Godfather no aba nabagurano uretse gato kandi bikumbangamira reka kubeshya these people they are not ndi kujya gusura habo n'abashinwa ko amazina batagaragara abashinwa baza bakavuga ngo kumbe bisigaye bigeze no kuri iyi level se aba bantu reka ntabwo njya menya ibyo bintu ko bajya bagura wa abashinwa bari kwandika ibintu by'amatuwa nta bafana none se babafana ibingi bivuye uretse ko ni inkuru nta nubwo inaryoshye yatumiza n'aba bantu bangana gutya pe cyo kora wenda aba followers ibyo kubera ko hano hari abantu benshi bishobora bafite amazina ceka ntabwo iyi nkuru wayimenya amazina ni bande abo urugero kuje bagatangira umuntu nka Godfather Kabano uraje batangira kugenda erega Godfather hari abaje bakurikiye natwe ariko oya buri wese hano kambereke kaze ndingira live mfungura indi turenga senkana ntabwo abantu bari mwibi abantu bari kwandika amatuwa babikushyize mu gifaransa abo bantu abari mu kamori ubonye kuntu burabangana nibo benshi kuko bari hano kugandikira inbox hanyuma ni gute abantu magana ane badatayipinga tukaba turi kuri 30 ibintu birashoboka no se ariko se gutapinga urabahemba ko wajureka kari tapu ni mutapinga ni mudade ntimuriho ntago muhari muri wese
this is bullshit ntabwo mukayimunyiba abantu benshi bari hano bari private account okay Godfather niba bari real niba tapinge tugire 50,000 they are not here ikindi ni gute bambwira ngo abantu baruze abantu 400 hafi 500 urumva kumbe ngo hari abantu 98 gusa wallahi kingiye kufunga iyi live mfungura indi mureba abantu baraba bahari ntibarenga 30 ni nicyo nkubwira abantu bakabeshye kandi ntabwo muri bitari OG ngiye kugifunga kandi abantu GODFATHER bikoze ngo base wifunga GODFATHER Godfather wereka amatiku namba ntabwo ari ntacyo zikurebaho cyane we kubizikuraho ugaruke rero kwinuza uyu muhungu rero yabeshwe urukundo abeshwe urukundo n'uyu musore ariko serifa ngo bakimbe hako sha abasore kwiriba muri iminsi basigaye bapfuye reka maze aha question umugore ninde umugabo ni umugore nanjye icyo kibazo cy'imbarize umva ndabasobanurira oya banabivuga neza Godfather ntago bavuga ngo umugore ninde cyangwa ngo umugabo ninde ntago bajya babita gutyo bo umwe babita ngo umutopu ninde ngo umubotom ninde nuko bajya babita noza mbere na mbere Blaze ni umubayi ntago ari umugeguzi ni umubayi akunda abahungu n'abakobwa hama uyu Safa we ntabwo turamenya nimba ari umubayi cyangwa ari umugeguzi ariko muri no couple yabo dukurikije uko Gabriel ex ngo umugore ni Blaze nijisho oya kandi Blaze ari we ego Blaze niwe mugore hanyuma Safa ngo niwe ewana ngo wamukoreye ibintu bituma ibintu ntavuga mu konka rero haleluya amen iyo video mwayibonye ntabwo ari video rega ni amafoto ngo yicaye ku buriri yambaye swime ahandi bamuzaniye breakfast in bed so romantic wabita abahungu b'abanyarwandakazi n'abanyarwandakazi nyine ndarimbwa ngo nigeze ndarengewe ndumva niko wavuze baraje hari ibintu wumva gusukuma birenze ubwonko bwawe ukisekera usobanuzaho iki so the question is ubwo ngubwo iyi nkuru tuyirangije dute iyi nkuru nta mutwe ifite nari kubera ko nta makuru yifiteho yisubike tuganire ku bindi ubanze yacukumbure ntayo nakwikumbura iyo uzihurize riri tumubwira ukuntu ari mwiza ibi bindi twayubuzutu nta bisefa nshuti abamureke ni ukuri ntange is my friend sefa nshuti yanjye mumureke ahubwo guys support him tujya kureba indirimbo ye nshyashya no muze tujya kureba indirimbo ya Sefa nshyashya ibindi ubwo nyine ni uko nizere ko azuze agapapuro ari agapapuro wakabonye aririmba neza unanyonga neza nkuko ari kubwira oya uje kunyonga byo buha ariko riri GODFATHER kubwo ibyo yikunda nawe ukajya aho ngaho yaramunoza azi gute ko anyonga waramunyongeje wese umuhungu agiye kwiyahura wamubonye anyonga anyonga igisosi none se ko ndi kuvuga ibiri ko nose umuntu yagiye kwiyahura kubera iki mugenzi wa munyongo yemba amegi inyonga ariko rega ngo yamutaye amafaranga menshi GODFATHER none yataye ku mutaryoshye niyo point none se kuba yararyoshye sone ko ari kumucucura akagenda gutyo akosha 300 mili yamwoherereje rimwe nizo zafashe Snapchat zirayitwika wumva ngo yohereje amafaranga menshi ra kabana 10-15 ngo 300 yohereje menshi wazanye selfie hano koko inka yabo ko yanze kunyitaba no kuri telefone kandi ari kuduha umucyo abangaba no bajya namwandikira ntasubize nkamamagara ntanyitabe selfie yabaye selfie mukankubaze reka muhamagare wafashe Teusi se wanditse iyo nkuru ahubwo akaba ari ubazi iyo igihe cyataye igihe none si igihe ariko nibo banditse inkuru bivuze ngo bashobora kuba bafite amakuru ya nyayo ese mucoma ubundi muri aba habamo baryoha n'ababiha
ni nyine none se ufite constipation shareka nkubwiza ukuri sana iki kibazo mbagira ikibazo kigoye kabisa oya tubwire kuki ariyo babajije sinzi n'impamvu usandambaje kino kibazo kabisa kiragoye kuri jewe wambaza ku bagore jewe reka wambaza ku bagore naho rero rwose ku bagabo naba nkubike pe abagore uba wabashumitse oya burya mvuga abagore mucoma nawe abagore tubabarire cyane ugiye kubavugaho mucoma arabizi ntabwo yabavuga ndi hano reka nabuzwa n'iki kutabavuga ariko ubavuga ute vuga tukunige ubundi mbavuga ariko rero ariko nje mujya munyobe ko najya mbavuga nabi ko mvuga ibyo muba mwakoze wahereye kuri abo iyo ibyo bintu ari abantu mbega ibintu abagore nibo bandeba abagabo ntago bandeba rwose mu by'ukuri telefone ye irafunze ntabwo kuko society buriya bari abagore ni ikintu cy'ingenzi muri society oya kuko